Haleluya, Imana ishimwe. Twongeye kugira amahirwe yo gusubukura bya byigisho twari twatangiye bifite insanganyamatsiko ngari igira iti ni igitangaza. Nk'uko twagiye tubireba, twasanze iki gitangaza gikomeye nta kindi ni ukubyarwa ubwa kabiri, umunyabyaha agahinduka umwana w'Imana, agahinduka icyaremwe gishya. Kandi twabonye ko ibintu tubikorerwa gusa kubwo kwizera Yesu Kristo n'igitambo cye, kandi binyuze mu uko kwizera ibyaha byacu bikurwaho tukabarwaho gukiranuka. Twasubikiye ku ngingo ziganisha ku kubabarirwa nyakuri, aho twabonye ko iya mbere kandi y'ingenzi ari ukwemezwa ibyaha cyangwa se kumenyeshwa ibyaha no kubyemeza no kubyemera. Twabonye ko ari ingenzi cyane. Kadusenga Imana. Mana Data wa twese uri mu ijuru, uhabwe icyubahiro. Turakuraritse nanone nguze udusobanurire, twigishe binyuze mu ijambo ryawe, mu izina rya Yesu. Amen. Iyi ngingo yitwa kwemera ibyaha ni ingenzi, kandi nyine ntawabyemera atabimenyeshejwe. Tugiye kwibanda cyane ku kintu cyangwa se ku bikoresho Imana yaduhaye bitumenyesha ibyaha byacu, kandi ibyo bintu turabisanga muri Bibiliya mu rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya gatatu umurongo wa cumi na gatanu ndetse no cumi na gatandatu, aho Bibiliya itubwira iti, ni Pawulo yandikiraga Timoteyo mu rwandiko rwa kabiri yamwandikiye igice cya gatatu nyine umurongo ni wa cumi na gatanu ndetse no cumi na gatandatu, aho yamubwiye ati uzi yuko uhereye mu buto bwawe wamenyaga ibyanditswe bibasha kumenyesha kandi uzi yuko uhereye mu buto bwawe wamenyaga ibyanditswe byera bibasha kumenyesha ubwenge bwo kukuzanira agakiza gaheshwa no kwizera Yesu Kristo. Ngo cumi na gatandatu, ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka. Urumva Pawulo ko atubwiye umumaro ibyanditswe byera bizatugirira, nuko bigira umumaro wo kwemeza umuntu ibyaha bye. Kwemera icyaha igihe ijambo ry'Imana ritunze agatoki amafuti yawe, nta kindi nk'umunyabyaha ukwiriye gukora nyine, nta n'ikindi uba usigaranye usibye kubyemera. Kandi indi ntambwe uba uteye nziza ikuganisha ku guhabwa imbabazi n'Imana. Kugira ngo wumve uburemere bw'ingingo, nta muntu ushobora guhabwa imbabazi n'Imana atamenye ibyaha bye ndetse akabyemera akabyicuza yizeye igitambo cya Kristo. Imana yabitwandikiye nanone inyuze mu muhanuzi Yeremiya mu gice cya gatatu umurongo wa cumi na gatatu, handitswe ngo icyo nshaka ni kimwe, ni uko wemera ibyaha byawe ibyo wacumuye ku Uwiteka Imana yawe
wayobereje inzira zawe ku mana z'abanyamahanga, munsi y'igiti cyose gitoshye, kandi ntiwumva ijwi ryanjye, ni ku Uwiteka avuga. Urumva, icyo Imana idushakaho ni kimwe, ni uko twemera ibyaha byacu. Ariko nagira ngo nanone mbamenerere ibanga, ntabwo kubyemera byanikize bishobora gukiza umuntu. Na Yuda yemeye icyaha cye ndetse aricuza, nkuko tubibona muri Mateyo 27:4, aho ubwe yatuye amagambo avuga ati, nakoze icyaha kuko nagambaniye amaraso atariho urubanza. Ariko kukwicuza kwe ntikwigeze kwemerwa n'Imana, kuko byari ukwihana igice. Yatewe ubwoba n'ingaruka z'amahano yakoze, ntabwo yigeze aterwa ubwoba n'icyaha ubwacyo. Aha ngaha niho abantu benshi dukwiriye gutekereza cyane, intekerezo zacu tukazigumisha kuri aya magambo, kuko ukubyemera byanikize ntago ntacyo byatumarira. Impamvu kwihana kwe kutemewe ndetse akagira ubwo agera aho yimanika, ni uko yatinye ingaruka z'icyaha cye, aho gutinya n'igicumuro ubwacyo, yatinye ibyo yakoze n'icyo biri mu n'ingaruka bizamugiraho n'uburyo azavugwa muri rubanda, yihana byanikize. Ndetse ngo yashakaga yuko ngo Yesu ari bwisubireho, agakoresha imbaraga ze zidasanzwe akigobotora abanzi be, nicyo cyatumye yicuza. Ahari ngo bireshye Yesu akoreshe za mbaraga ze yari amwitezemo. Nyamara ikintu cya ngombwa yari akwiriye gukora ni ukwishingikiriza kuri Kristo gusa, ndetse akatura icyaha cye, atewe agahinda n'ibyaha yakoze, agasaba Imana kumubabarira. Reka dufate urugero ku cyo Dawidi yakoze mu gitabo cya kabiri cy'umuhanuzi Samweli, igice ni icya kabiri, igice ni icya 12. Ufite umwanya wa gisoma cyose, ni igihe Dawidi yari yakoze amahano, yari amaze gukora amahano, akicisha Uriya, agasambanya umugore we Betisheba, bityo Imana imuhereza umuhanuzi Natani aza kumenyesha icyaha cye. Ariko ku murongo wa 13, Dawidi yarivugiye ati, nacumuye ku Uwiteka. Nuko Natani nawe aramubwira ati, nuko rero Uwiteka yagukuye icyaha cyawe, nturi bupfe. Nubwo Natani yabwiye Dawidi yuko Uwiteka yamukuye icyaha cye atari bupfe, ntabwo Natani yapfuye kubivuga gutyo gusa, ahubwo Dawidi yari yihannye. Nkuko tubibona muri Zaburi ya 33:32, umurongo wa 5, ni Zaburi ya Dawidi yaranditse ati, nakwemereye ibyaha byanjye, sinatwikiriye gukiranirwa kwanjye. Naravuze nti, ndatura Uwiteka ibicumuro byanjye, nawe unkuraho urubanza rw'ibyaha byanjye. Dawidi ati, nakwemereye ibyaha byanjye. Dawidi igihe Natani yaramaje kumusanga akamumenyesha icyaha cye, amubwiye ijambo ry'Uwiteka rikamucumbitsa mu mutima, bityo akamara kumva akumva yuko yacumuye ku Uwiteka koko, ntabwo Dawidi yashatse inzitwazo. Nta nubwo yigeze yoroshya icyaha cye, ahari nk'uko abantu benshi bayishaka inzitwazo z'ibicumuro byabo muri iyi minsi, ahubwo yaravuze ati, Data, nacumuye kuri wowe. Muri Zaburi ya 51, nayo ni Zaburi ya Dawidi, igihe ndetse umurongo wa mbere utangira utubwira yuko ni Zaburi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi, akatubwira ko ari ya Dawidi, ndetse banadusobanura yuko ariyo yanditse igihe umuhanuzi Natani yamusangaga akamuzanira ijambo ry'Uwiteka rimurarikira kwihana, rimumenyesha amahano n'amafuti ye n'ibyaha bye, kandi akamurarikira kwihana. Ndetse Dawidi nawe akemera irarika ry'Imana,
akemera icyaha cye ndetse akihana. Umurongo wa gatatu niho Dawidi yatuye amagambo agira ati: Mana, umbabarire kubw'imbabazi zawe, kubw'imbabazi zawe nyinshi, usibanganye ibicumuro byanjye, unyuhagire rwose gukiranuka kwanjye, unyeze unkureho ibyaha byanjye, kuko nzi ibicumuro byanjye. Dawidi yari yamaze kumenyeshwa ibyaha byanjye biri imbere yanjye iteka. Umurongo wa gatandatu: ni wowe ubwawe nacumuyeho, nakoze ibyangwa n'amaso yawe, byabereye bityo kugira ngo uboneke gukiranuka nuvuga, kandi uboneke kuboneye n'uca urubanza. Dore naremenywe gukiranirwa mu byaha ni mu mama yambyariye. Murongo wa munani: dore ushaka ukuri ko mu mutima hataboneka, uzahamenyesha ubwenge. Murongo wa cyenda: unyejeshe zobu ndera, unyuhagire ndabe umweru ndusha urubura. Murumva Dawidi kwihana kwe? Ntabwo Imana yamubwiye ngo nkukuyeho icyaha cyawe, nkuhanaguyeho icyaha cyawe, nkukuyeho urubanza rw'amaraso ya Uriya, gutyo gusa. Dawidi yari yihannye ndetse yishingikiriza ku mbabazi z'Imana, kandi Imana yaramubabariye nk'uko twabisomye. Nyine Dawidi yamenyeshejwe icyaha cye binyuze mu muhanuzi Natani, kandi Natani yaratumwe n'Uwiteka, yaje atavuga ibye ahubwo avuga amagambo avuye ku Uwiteka. Yamuzaniye ijambo ry'Imana, bityo ijambo ry'Imana rivugana na Dawidi rimumenyesha icyaha cye. Dawidi nawe yemera kwihana, Imana iramubabarira. Kandi natwe muri iki gihe Natani atuzaho binyuze muri Bibiliya. Imana yaduhaye Bibiliya, yandikishije Bibiliya ijambo ryayo. Kandi nk'uko twabisomye mu rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya gatatu umurongo wa 16, nicyo gikoresho Imana yahisemo ko kitumenyesha ibyaha kandi kikabitwemeza. Iyo umunyabyaha aciye bugufi akiga ijambo ry'Imana kandi asenga, Imana imuhishurira imico ye mibi, hanyuma umunyabyaha uko arusha kubona imico y'Imana mu byanditswe byera yayigereranyije n'iyabona we ari umunyabyaha. Kandi iri jambo ry'Imana rinamurarikira kwihana, rikamwereka nta mubi Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi, yamwizera akababarira. Nshuti z'Imana, nta handi Imana yaturangiye hatumenyesha ibyaha byacu, si mu bahanuzi beretswe n'ibindi nk'ibyo, ahubwo ijambo ry'Imana ritubwiye yuko ni muri Bibiliya, ni mu byanditswe byera. None ndabararika kubw'imbabazi z'Imana ngo mushake igihe. Ndabizi ko ubuzima bugoye muri iki gihe, abantu batunzwe no gukora no kwirukanka ku mafaranga, ariko ndakwinginze kubw'imbabazi z'Imana ngo ushake igihe. Yesu yaravuze ngo munaniwe kubana nanjye nibura isaha imwe, shaka nibura isaha imwe. Kandi ibi bihe bibiri ibihe bihoraho byo kwiga ijambo ry'Imana usenga wiherereye. Nibyo, ni byiza kuba wajya mu materaniro, ni byiza kuba wafata umwanya ukumva ibyigisho nk'ibi, ariko ni ingenzi cyane gushaka umwanya wawe ukiga ijambo ry'Imana, Imana ikavugana nawe binyuze mu byanditswe byera. Aha ni Imana izagusobanurira amafuti, ikakwereka inenge zawe zose, kandi ikakurarikira kwihana. Reka dusubikire hano ku bw'igihe, ariko tuzongera turebe indi ntambwe ya kabiri yitwa kwicuza ibyaha.